Mwabantu mwe, ibi bintu biratangaje. Ibaze kuba muri mu mazi, abandi bari hanze y'amazi, bamwe bari kuroba, abandi bari gukinira ku mucanga, noneho mwarangiza mukabona inyamaswa mutari muzi ko iba mu mazi iraje irabirukankana, ndetse irabatunguye kugeza n'aho yica abantu barenga icyenda, nta n'umwe wari ubyiteze. Ndetse ayo mazi mwari mwarabwiwe yuko arinzwe, nta kintu kibi kirimo, ariko mugatungurwa no kubona iyo nyamaswa. Abenshi aribwo muyibonye bwa mbere, mugatungurwa no kubona iyo nyamaswa ivuyemo ikabirukankana, ndetse icyenda bagapfa. Ese byagenze bite? Byabereye he? Kora subscribe nuko dutangire, maze wandike na comment, ukande no kuri like, usharinge na bagenzi bawe. Ubundi iyi nyamaswa zatorotse ari inyamaswa zigera muri itatu, zatorotse muri parike ari inyamaswa zigera muri itatu. Ubwo ariko ntabwo baje kubimenya abashinzwe iby'inyamaswa, abareberera parike, ntabwo baje kumenya ko haturutse inyamaswa itatu, ahubwo bagize ngo haturutse inyamaswa ibiri. Noneho iyi nyamaswa ubwo nta kindi yakoraga, yabaye mu mashyamba ihiga, ikajya ihiga, ikajya ijya ahantu hamwe. Noneho yamara kujya ahantu hamwe mu ishyamba rimwe, bayibona bakayivugiriza induru, bahamagara ubuyobozi bagasanga yagiye ahandi, bahamagara ubuyobozi bagasanga yagiye ahandi. Ariko iyo nyamaswa ubwo yahigwaga utyo, bari kuyishaka kugira bayisubize muri pariki cyangwa bayice kugira itazabangamira umutekano w'abaturage, nibwo hasohotse inkende muri iyo parike imwe, haza gusohoka inkende. Noneho n'inkende nayo igenda ikora nk'ibyo iyo nyamaswa yakoraga. Ubwo iyo nkende imaze gusohoka nayo, ukuntu yaje kuba bigenda, yo ntabwo yamaze kabiri kuko yariwe n'inzuki iza gupfa. Noneho ubwo iyo nkende imaze gupfa, bagira bibagirwa ko hari indi nyamaswa yasigaye, bagira ngo biracyari bya bindi, bibagirwa ko hari inyamaswa yasigaye, ndetse inyamaswa ishobora guteza umutekano muke muri rubanda. Ubwo babanye nayo ikajya irya uduhene, abaturage bagataka amatungo buri gihe. Muri ako gace ngo nta tungo ryari rikihaba. Ubwo nyine umwami aza gutanga itegeko, yohereza abasirikare ko bagomba kugenda bagahiga iyo nyamaswa, ndetse bakaza bayimwereka, ngo ugomba kuyimwereka ko agomba kumugororera. Ubwo ukuntu byaje kuba bigenda nyine, ni uko abo basirikare bafashe imiheto, ndetse bafata n'amacumu yabo, ndetse bafata amafarashi, ahasigaye bajya gushaka iyi nyamaswa. Ariko ntabwo byaboroheye kuko ahantu bayishakiraga hari mu mashyamba, kandi ntabwo byari byoroshye kubona inyamaswa mu mashyamba, kuko nyine mu biti mbona izikurira ibiti cyane. Ubwo barashakishije nyine barayibura, bagenda gutanga inkuru mbi ibwami ko iyi nyamaswa yamaze kubura. Ubwo ukuntu byaje kugenda nyine, ubwo uyu mwami noneho yohereje abasirikare be, ibyegera bye, ko bigomba kujya kugira iyi nyamaswa kuyishakisha, noneho byaba bitayizanye, ubwo ikintu kigomba gukurikiraho ni uko byose agomba kubikata akabica imitwe. Ubwo bose barabyiyemeje nyine, ahasigaye bagenda bayobowe n'umuyobozi wabo, bafata intwaro zabo, amacumu ndetse n'imyambaro y'urugamba. Ubwo bitabira urugamba, bajya gushaka ya nyamaswa imwe, ndetse yari ikiri na ntoya y'icyana, bajya kuyishaka ngo barebe ko bashobora kuyibona bagakiza ubuzima bwabo. Ariko ntabwo byaje kuborohera kuko nabo batashye ibwami batayifite, ndetse bacibwa imitwe. Ubwo umwami areba undi muntu umwe yizeraga cyane, ndetse undi muntu wamuhoraga iruhande wari umukobwa wari uzi ibintu by'imikino njyarugamba, ndetse azi nko kurira cyane, ndetse no kwirukanka, ndetse azi no kumasha cyane. Ubwo umwami amubwira ko ari we yizeye mu gihe inyamaswa itaba ivuye mu baturage, ko bashobora kwigaragambya bagakuraho ubwami, ko uyu muntu ari we ugomba gutabara iki gihugu. Ubwo nyine uyu mukobwa yumvishe ibyo umwami amubwiye. Ubwo uyu mukobwa aragenda ajya gushaka inyamaswa, ndetse ntabwo byaje kumworohera kuko inyamaswa yaje kuyibona, ariko nyine ayitera icumu. Amaze kuyitera icumu, ubwo iyi nyamaswa irirukanka, ariko iryo cumu riza kuyivamo. Ariko ajyana amaraso ibwami, abwira abantu b'ibwami, abwira abacuraguzi b'ibwami, abakorikori b'ibwami, ndetse abwira n'umwami ko inyamaswa yari ayibonye habuze gato, ko nyine yayiteye icumu, ariko nyine. Ko bitaje kuba byoroha kuko inyamaswa yahise yiruka. Ubwo umwami aramubwira ngo uramutse ugize amahirwe, aya maraso bacuragura basanga ari aye y'inyamaswa, wabugize amahirwe kuko waba urokotse, ndetse nanakugororera. Ubwo nyine iryi cumu baza kuriha abapfumu b'ibwami, baza gucuragura ngo barebe ko iyi nyamaswa ariyo yatewe iri cumu, kuko abantu bose byari byabananiye no kuyibona. Uwari wayiteye icumu yari uwo mukobwa wari umeze nk'intwari nyine aho ngaho ibwami. Umwami ahita avuga ko bagomba kureba ko aya maraso ari ayayo, noneho bakabona uko banayiroga, kuko nyine kuyifatisha byari byaranze. Ubwo uyu mukobwa bahaye icumu ryari ririho amaraso, baracuragura, basanga koko iyi nyamaswa ngo yariyo nyine, aya maraso nayo y'iyi nyamaswa. Ndetse basanga bacuraguye, bahita babona aho iri, ndetse bahita boherezayo abasirikare benshi cyane, baragenda barayitagataga. Bamaze kuyitagataga, bayizenguruka, ariko nyine bari kuyerekeza mu mazi, bari kuvuga ko nyine idashobora guca ku butaka, nigerageza gutoroka igomba gutorokera mu mazi, ubwo ikaba yapfiramo. Ubwo nta kundi byaje kuba bigenda, inyamaswa barayizengurutse, ariko bayereka inzira imwe y'amazi kugira ngo ijye mu mazi babone uko bayiciramo. Inyamaswa nayo nta kindi yaje kubikora, nyuma yo kubona ko ahandi hose bazengurutse, yirukanye mu mazi. Imaze kwirukanyira mu mazi, ubwo ihita yibira mu mazi. Noneho ariko nyine aho igihe yirukanyiraga mu mazi, yameze nk'aho iri kumira amazi, babona imeze nk'aho iri gusamba, noneho ihita imanuka munsi mu mazi, bahita bavuga ko bayishe, bahita batekereza ko inyamaswa yamaze gupfa. Ubwo bahita bagenda batanga inkuru ibwami ko inyamaswa byayirangiranye, ko yamaze gupfa. Ariko nyine uko batekerezaga ntabwo ariko byagenze, kuko inyamaswa yaribiye. Imaze kwibira, ubwo abaturage bari aho, abaturage baje gukora ibikorwa byabo bya buri munsi, noneho baraza baroza, abamesa baramesa, ndetse n'abaroba bararoba. Ubwo nyine ariko ntibibagirwe ko nyine n'abasirikare bari basubiye ibwami, bagiye kuvuga ko inyamaswa tayari bayirangije. Ubwo bakibwira umwami ko bayirangije, umwami ababaza intumbi yabo, ko bagomba kuyimwereka iyo nyamaswa, akayigaburira imbwa ze, dore ko yari yaramunanije, nuko igihanga cyayo akakimanika, uzajya uza ibwami wese akakireba, bakamubwira amateka y'iyo nyamaswa. Ubwo nyine uwo mwami ahita baza icyo gihimba, barakibura, bavuga ko yibize mu mazi. Ahita abatonganya cyane, ababwira ko bagomba kujya kuyizana, ndetse ko ishobora kuba itapfuye. Bafata amafarashi yabo mu gihe bari basubiyeyo. No ubwo uyu mwami mu gihe bari basubiyeyo, basanga iyi nyamaswa, bikubitana n'uko iyi nyamaswa yari izamutse ivuye mu mazi nyine. Ubwo ihita yataka abo bantu bose nyine, noneho ihita itangira kubarya. Niko byagenze.